Narivuze ngo ikintu cyitwa amahirwe mu buzima ni ikintu gikomeye, ariko amahirwe aruta andi ni ukwicarana amasezerano y'iby'Imana yavuze. Luka aravuze 1:45, aravuze ngo niba hari umuntu uhiriwe ngo kw'ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Umunsi umwe barasinzira uw'ibumoso n'uw'iburyo, ndavuga nti abo basaza mu kizami bazahura n'ibibazo. Nkangura uw'ibumoso ndavuga nti muze kuri gusinzira mu kizami uzasubiza iki ko uyu mwarimu atajya atanga amagurupe? Arambwira ati mwana wa, aturampemukiye urankanguye, ataka agatotsi kari karyoshye. Nti none se uri kurwana n'iki? Ate se buriya wari uzi ko ni muri pansiyo? Nti none umuntu w'umupansiyone ajya aza kwiga? Arambwira ati buriya n'abana bariga n'abuzukuru bariga. Nti none se pansiyo nta mafaranga baguha? Ati barayampa. None se wajya uyarya pansiyo ubu uri kuza gusinzirira mu ishuri ngo bizagende bite? Arambwira ngo mwana wa, muri 81 ndi gusenga Imana yampaye isezerano irambwira ngo nzaba dogiteri. None hari umuntu waba dogiteri atarize? Mwumva isezerano. Ubu dufite abantu bari hano Imana abwiye ngo bazakomera, aricaye gusa ni ukwirirwa abyina nzogera kuki. Uzagezwayo n'iki? Urumva uzagerayo ute? Icyo yavuze uzakigeraho ute? Ntucuruza itomati, ntutwara igare, ntucuruza imyenda, ntukubura, uzahagera ute? Nta sezerano na rimwe rizasohora udateye intambwe yo kurisanga. Umusaza arambwira ngo kandi mwana wa Isaka wa Sara ashaka Rebeka, abyara Yakobo na Esawu. Yakobo abyara abana 12. Mu bana 12 ba Yakobo harimo umwana wa kane witwa Yuda wateye mu kazana we witwa Tamarinda, amubyaraho Peresi na Zera. Peresi yabyaye Heseroni, Heseroni abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahashoni, Nahashoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi, Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesaya, Yesaya abyara Dawidi, Dawidi abyara Salomo, Salomo abyara Rehobowamu, Rehobowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yehoshafati, Yehoshafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Uziya, Uziya abyara Yotamu, Yotamu abyara Ahazi, Ahazi abyara Ezekiya, Ezekiya abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yosiya, Yosiya abyara Yekoniya, Yekoniya abyara Sharutiyeli, Sharutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera, Mariya abyara Yesu. Yesu, haleluya! Yesu. Hano yanditseho ibitinze amasezerano, ibyo wakora utegereje amasezerano, amasezerano y'Imana akomeye kuruta andi, n'ibintu biranga umunyamasezerano. Kubera ko umwanya wanjye ari muto ndakuramo pu ebyiri gusa. Abanyeshuri biga babayo bose hari ibyo babujijwe. Kimwe mu byo babujijwe gusurwa buri munsi. Basurwa rimwe mu gihembwe, amasaha abaze. Rero hari igihe uri kuvuga ngo abantu badusengana ngo batazi niyomba, ubahese uri muri interina, ntago twemerewe kugusura, ntago twemerewe kugusura. Turacyari uruhinja, uracyari muto. Ati ibintu byose Imana yakubwiye uzabisohoza, ariko kugira ngo bizasohore uzabigiramo uruhare. Arambwira ngo ntukajye ucika intege, isezerano ryose rirabagarirwa. Arambwira ngo burya aho gupfa wambaye isengeri uzapfe wambaye ikaruvati. Ari aho tujya bikatugora, ariko rwose numvise hano byijyanamo biroroshye cyane. Ndishimye cyane rero kubwa mwene data John Kanyeshyamba mushumba turi kumwe n'umusore hano witwa Damascene, turi kumwe n'uwitwa Aime, turi kumwe n'undi muntu witwa Claudine. Abo bose ndabakire, si ngombwa kubahagurutsa, namwe mwakoze kuza kumva ijambo ry'Imana. Dufite topic, dufite teme turi buze kuganiraho mu mwanya ungana n'uwo twagenewe w'ijambo ry'Imana. Kandi nishimye ko numvise ko hari abantu batangiye kwideklarara ko bankunda ntabazi, aba inshuti zo mu mabanga abantu baba batazi, ariko igihe kigera bagahura. Rero ubwo inshuti zanjye mwese nabakiriye cyane, Imana ibahereze umugisha. Nshaka ko tuganira ku mbaraga z'amasezerano y'Imana. Ndavuga hejuru y'imbaraga z'amasezerano y'Imana. Umuntu uri kuri mixeri aze kugerageza dufashe, ukomba kuri microphone cyane, ndazizi cyane. Ugerageze mu buhanga bwawe Imana yaguhaye uze kumfasha. Nari mvuze ngo tugiye kuvuga tugiye kuganira hejuru y'imbaraga z'amasezerano y'Imana, aho turi buze guhuza na teme baduhaye ivuga ko tugomba gucyamika ubwo igihe tumaze ku musozi gihagije. Amen. Munyikirize amen. Imbaraga z'amasezerano y'Imana. Umuntu wese wicaye aha ngaha iyo bavuze amasezerano abyumva cyane. Hari amasezerano abantu batanga, ayo ngayo ashobora kudasohora kubera ko abayatanga ni abantu. Icya mbere barapfa, icya kabiri bakurwa ku myanya bariho, icya gatatu barasaza, icya kane barahomba. Ariko Imana yo iyo itanze amasezerano ntabwo bifite bwo kuyaguhera muri nciri ikakubwira ngo nzayasoreza i Kigali, kubera ko hose ni mu kwayo. Icya mbere ntipfa, icya kabiri ntisaza, icya gatatu ntihunga, icya kane ntihomba. Niyo mpamvu Gerardine yavuze ngo nta n'agacu ko guhinduka kajya kayigaragaraho. Haleluya. Yanumva ijambo ryitwa amahirwe, ariko niba hari abantu bahiriwe ni abantu babitse amasezerano, babitse ibintu byavuzwe n'Imana. Aba bantu barakomeye. Umuntu wicaye aha ngaha yaravuganye n'Imana, ubitse ibintu birenze iby'ab'isi batekereza. Kuko umwanditsi yandika abantu bahiriwe. Luka 1:45 aravuze ngo hahirwa uko ndi bubigenze, ubwo nibyanga niba ndakorera aho simbizi, nzi uko ndabigenza, uraza kumfasha ababishinzwe mu bigerageze. Ngo se ko ndi kubona bimeze bitya kandi nirinze kwiruka, ubu nirukanse byagenda bite ko njya mbishobora? Ubu ndi kubwira Imana ngo umwuka wo kwirukanka ize kuwumfatira, kuko nirutse mwizi bafure ziri aha, urumva byaza kuba ibindi kurushaho. Narivuze ngo ikintu cyitwa amahirwe mu buzima ni ikintu gikomeye, ariko amahirwe aruta andi ni ukwicarana amasezerano y'iby'Imana yavuze. Luka aravuze 1:45 aravuze ngo niba hari umuntu uhiriwe ngo kw'ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Yakobo yandika 1:12 yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, ngo namara kwemerwa ngo azambikwe ikamba ry'ubugingo. Dawidi yandika muri Zaburi ya mbere yaravuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Yandika muri Zaburi ya 32 yaravuze ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye kandi ibyaha bye bigatwikirwa. Yandika muri 65:5 yaravuze ngo hahirwa umuntu Uwiteka atoranya akamwiyegereza. Matayo 5:8 yaravuze ngo hahirwa b'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Yeremiya 17:7 yaravuze ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Ibyahishuwe 14:13 haranditse ngo andika ngo uhereye none hahirwa abapfa bapfira umwuka nawe ngo baruhuke. Haleluya. Aya magambo dusomye ni Imana ubwayo ibwira Abisirayeli. Ushobora gutinda ku musozi uhatindijwe n'Imana, ari ihagutindije ntawahagukura. Niyo so yaza, niyo nyoko yaza, niyo abadiaspora baza, ari Imana yagutindije ku musozi, niyo yonyine ihagukura. Muranyumvise? Uburo hari abantu yo kuvuga ngo ducyamike, ntabwo ushobora gucyamika itabivuze ariyo yahagusize. Dufite n'abandi bari kuzenguruka imisozi aribo bahisize. Uwo musozi w'ubusambanyi urasabwa kuwureka. Musozi w'ubujura urasabwa kuwureka, musozi w'ishyari urasabwa kuwureka. Niba ukeneye kumva Imana ivugana nawe, urasabwa kuva ku musozi wisizeho ugahagarara ku musozi Imana igushakaho. Haleluya, haleluya. Ijambo riratubwiye ngo yibuka isezerano rye iminsi yose. Ijambo yategetse niryo sezerano yasezeranye na Aburahamu, indahiro yarahiye nde? Isaka. Bibiliya ivuga uburyo Imana yagiye itangamo amasezerano, ariko natangajwe n'isezerano yahaye Aburahamu. Nimuvuge ngo amen. Yamuhaye isezerano imusanze kwa Setera muri Uriya Bakaridayi. Ndashimira Imana yadusanze ahantu abantu batari gutinyuka kudusanga, ariko Imana ni nziza. Ahantu yagusanze nta wundi muntu wari kugutinyuka, ariko yagahora ku ngoma. Isanga Aburahamu kwa Tera mu bice 12, imubwira ibintu 7. Iramubwira ngo Aburahamu, va mu gihugu cya so ujye mu gihugu nzakwereka. Iramubwira ngo icya mbere nzaguhindura ubwoko bukomeye, icya kabiri nzogeza izina ryawe, icya gatatu nzaguha umugisha, icya kane uzakuvuma nzakuvuma, icya gatanu uzagufurije umugisha nzamuha umugisha, icya gatandatu iramubwira ngo uzaba umugisha, icya karindwi amen. Aburahamu amatwi yarabyumva, agira ate? Dufite abantu bafite amatwi atumva, Imana ikavuga ntibumve. Iyo uri umunyamugisha ugomba kumenya ngo impaye amasezerano niyivuze. Aburahamu aravuga ngo ubwo ari Imana ibivuze no kubikora izagira ite? Abwira umugore we Sarayi, aramubwira ngo iravuze ngo tugende, kandi tubwiye ntitubwiye itujyanye. Uzi ko Imana aho itujyana dusa n'ahatahaza ariko yihaze. Yigize ite? Baragenda, bagendana isezerano, turi ku mbaraga z'isezerano. Bagera mu gihugu cy'i Kanani. Imyaka 90 ya Sara, imyaka 100 ya Aburahamu, bategereje isezerano. Ntabwo isezerano ritewe ubwoba n'imyaka umaze. Hari abantu bamaze kwiheba ngo ubuse ngo imyaka mfite nakira. Wakira niba ufite isezerano. Ngo imyaka mfite ngo nakubaka, wakubaka niba ufite isezerano. Ngo imyaka mfite ngo nakiga, wakiga niba ufite isezerano. Nagiye kwiga nkuze mfite urugo, Imana yigeze imbwira ngo mwana wanjye uziga. Ariko Imana iri kubwira ngo uziga, ujye wibaza amashuri uziga, kuko hari ay'ibigeragezo. Ikubwiye ngo mwana wanjye nzakwigisha, ujye wibaza ishuri izakujyanamo. Isezerano Imana yambwiye ko nziga. Nagiye kwiga nkuze, ntangirira mu wa 3 segonderi, mbona diplome, nyibonye mbwira madamu ntako si Imana yambwiye wareka nkajya kuri kaminuza ko mfite amasezerano. Arambwira ati ariko sheri urabyaye umuntu ungana gutyo uzajya kwiga wigane n'abana. Anca intege, ariko nkumva mfite isezerano. Njya kwiyandikisha kuri kaminuza, ngezeyo baranyandika. Umunsi wo kujya kwiga ngiye ku ishuri, ngeze ku ishuri sanga ninjye muto, sanga abasaza bafite impara, bafite imvi. Jya kwiga, reka ibintu by'imikino ngo narashaje ngo sinaba nkize. Jya kwiga, cyamika, va ku musozi w'ubujiji, jya kwiga. Murimo muranyumva? Jya kwiga. Ngezeyo sanga ninjye muto, sanga abasaza b'impara bafite amasezerano, abasaza b'imvi bafite amasezerano. Ngira ibyago banyica basinzirira rimwe. Munkurikire imbaraga z'amasezerano. Umunsi umwe barasinzira uw'ibumoso n'uw'iburyo, ndavuga nti basaza mu kizami bazahura n'ibibazo. Nkangura uw'ibumoso navuga nti muze kuri gusinzira mu kizami uzasubiza iki ko uyu mwarimu atajya atanga amagurupe? Arambwira ati mwana wa aturampemukiye urankanguye, ataka agatotsi kari karyoshye. Ni none se uri kurwana n'iki? Ate se buriya wari uzi ko ni muri pansiyo? Ni none umuntu w'umupansiyone ajya aza kwiga? Arambwira ati buriya n'abana bariga n'abuzukuru bariga. Ni none se pansiyo nta mafaranga baguha? Ati barayampa. None se wajya uba rya pansiyo ubu uri kuza gusinzirira mu ishuri ngo bizagende bite? Arambwira ngo mwana wa muri 81 ndi gusenga, Imana yampaye isezerano irambwira ngo nzaba dogiteri. None hari umuntu waba dogiteri atarize? Mwumva isezerano. Ubu dufite abantu bari hano Imana abwiye ngo bazakomera, aricaye gusa ni ukwirirwa abyina nzogera kuki. Uzagezwayo n'iki? Urumva uzagerayo ute? Icyo yavuze uzakigeraho ute? Ntucuruza itomati, ntutwara igare, ntucuruza imyenda, ntukubura, uzahagera ute? Nta sezerano na rimwe rizasohora udateye intambwe yo kurisanga. Umusaza arambwira ngo kandi mwana wa iwacu nta mudogiteri wahavutse, ndashaka kuziga, nishaka azagira graduation kuwa gatanu pe kuwa gatandatu, ariko imbere y'izina ryanjye bandikaho ngo dogiteri. Muranyumvise? Arangije arandeba arambwira ngo ufite imyaka ingahe? Ndamubwira mfite imyaka 39. Icyo gihe nafite 39. Ati uracyari uruhinja, uracyari muto. Ati ibintu byose Imana yakubwiye uzabisohoza, ariko kugira ngo bizasohore uzabigiramo uruhare. Arambwira ngo ntukajye ucika intege, isezerano ryose rirabagarirwa. Arambwira ngo burya aho gupfa wambaye isengeri uzapfe wambaye ikaruvati. Ndavuga ngo ni ukubiharanira. Abrahamu na Sara imyaka bari bagezemo yari iyo kwiheba, ariko Imana yacu irababwira ngo icyo navuganye namwe nzagikora. Sara arasama, asama ashaje. Muzasome Bibiliya. Asama agize ati ni ukuri kw'Imana imyaka ufite ngo ntiwatwara imodoka, wabuzwa n'iki kuyitwara? Abadayimoni bakubwira ngo ntiwatwara imodoka, ngo urashaje ngo ntiwayitwara. Uzi umukecuru uyitwara simuvuze amazina, arashaje, ariko iyo yayicayemo bavuga ati mwana wa Imana yari yarabivuze, yakwiga imodoka reka ubutane bwe. Sara arasama ashaje, abyara umwana w'umuhungu ageze mu zabukuru, amwita Isaka. Aravuga ngo noneho Imana irasekeje we. Aravuga ngo bazabyumva bose bazasekana nanjye. Isaka wa Sara ashaka Rebeka, abyara Yakobo na Esawu. Yakobo abyara abana 12. Mu bana 12 ba Yakobo harimo umwana wa kane witwa Yuda, wateye mu kazana we witwa Tamarinda, amubyaraho Peresi na Zera. Peresi yabyaye Heseroni, Heseroni abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahashoni, Nahashoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi, Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesaya, Yesaya abyara Dawidi, Dawidi abyara Salomo, Salomo abyara Rehobowamu, Rehobowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yehoshafati, Yehoshafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Uziya, Uziya abyara Yotamu, Yotamu abyara Ahazi, Ahazi abyara Ezekiya, Ezekiya abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yosiya, Yosiya abyara Yekoniya, Yekoniya abyara Sharutiyeli, Sharutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera, Mariya abyara Yesu. Yesu, haleluya! Yesu, Yesu nk'umutambyi aboneka nk'igitambo. Nimuvuge ngo nk'isezerano rishyitse. Aboneka nk'isezerano rishyitse. Aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimucyamike kabisa, nimuze munsange ndagira nte, ndabaruhura. Narizi ko mw'uyu mwanya nshobora kuza kuvuga ibitinza amasezerano cyangwa ibibuza amasezerano gusohora. Hari ibintu bitinza amasezerano, bivuge mukeneye kubyumva. Ibintu byatumye amasezerano yanyu atinda gusohora, mukeneye kubyumva. Mfite page hano yanditseho ibitinza amasezerano, ibyo wakora utegereje amasezerano, amasezerano y'Imana akomeye kuruta andi, n'ibintu biranga umunyamasezerano. Kubera ko umwanya wanjye ari muto, ndakuramo puwe ebyiri gusa. Ndavuga ibitinza amasezerano, mvuge n'ibintu biranga umunyamasezerano. Ibyo umuntu yakora ategereje amasezerano wenda bishobora kuzatuma ngaruka, cyangwa amasezerano y'Imana akomeye kurusha ayandi. Uriya Imana ifite amasezerano duhaye akomeye kurusha ayandi. Ari amasezerano mwirwa mwirata ngo y'utumodoka n'amazu, ari yaraciriritse. Harandi akomeye nzababwira n'ingaruka. Harandi masezerano akomeye kuruta umugore. Hari amasezerano akomeye kurenza abana, nzayababwira ngarutse. Ariko muri aka kanya mureke mfate puwe ebyiri gusa, mvuge ku bitinza amasezerano cyangwa ibibuza amasezerano kugira gute gusohora. Icya mbere gitinza amasezerano, kibuza amasezerano gusohora, ni ikintu cyitwa ibyaha. Iki ubu dufite abantu basengana nabyo. Baririmbana nabyo, badiyakonana nabyo, yewe banashumbana nabyo, yewe banaprofetana nabyo. Ngo ubwo rero ngo bategereje amasezerano. Gutegereje umugabo usambana, uzahangayika. Turirirwa tubatera ikinya mu mujyi wa Kigali, aho kubabwira ngo nimwihane amasezerano asohore, tukaza nyeganyeza mugenzi wawe muhoberekane, niyo bagukubita. Ibyaha. Amaganya ya Yeremiya 5:7 haravuga ngo ba data bakoze ibyaha kandi ntibakiriho, natwe twikoreye ibicumuro byabo. Iri jambo muraryumvise? Abaroma 3:23 haravuga ngo uko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza. Niba uri mu iri teraniro, niba uri mu iki giterane, bavuze ngo ni ingarukamwaka. Niba ukeneye ko amasezerano yawe asohora, urasabwa gutera intambwe ya mbere, ugakora ikintu cyitwa kwihana iki. Nta sezerano na rimwe rizasohora ukiri umunyabyaha. Imbogamizi y'amasezerano ibuza amasezerano y'abantu gusohora ni imbogamizi yitwa iki? Icya kabiri gituma amasezerano y'abantu adasohora ni ukutizera. Utagira gute? Dufite abantu batizera, biringiye abantu, bananiwe kwiringira Imana. Abaheburayo 3:19 haravuga ngo kandi tubona ko batashoboye kwinjiramo kuko batizeye. Kandi tubona ko batashoboye kwinjiramo kuko batizeye. Aba ni Abisirayeli bari bafite amasezerano, bari bafite igihugu, ariko kucyinjiramo byarabagoye kubera ko ntago bizeye. Nta sezerano na rimwe rizasohora udafite ikintu cyitwa kugira gute. Inzitizi ya kabiri mwayumvise ibuza amasezerano gusohora ni ukutizera. Umuntu wese utizera biragoye ko iby'Imana yavuze yabibona. Icya kane kibuza amasezerano gusohora ni ukuva mu cya gatatu, ni ukuva mu masezerano ari nta mpamvu. Iyo ni puwe ya gatatu igibuza amasezerano gusohora. Zaburi ya 25:3 haravuga ngo kuko 25:3 siko bizaba mu bagutegereza, ntawe uzakorwa n'isoni kereka bava mu masezerano ari nta mpamvu, nibo bazakorwa n'isoni. Umuntu wese uri aha ngaha uzi ko afite amasezerano arasabwa kwirinda kuyavamo. Haleluya. Hari umuhungu muzi witwa Jadosinza. Jadosinza ni umuhanzi waririmbye aravuga ngo amasezerano umwami Yesu yampaye yose sheje imbaraga z'umusa. Urumva ikintu cyakomeje amasezerano twahawe. Icya gatatu mwacyumvise ni iki? Kuva mu masezerano ari nta mpamvu. Icya kane ni ugusuzugura Imana ukareberera ntucyahe ibibi. Muracyumvise? Gusuzugura Imana ukareberera ntucyahe ibibi. Iyo ubona abana bawe bakora ibyaha ureba, ukaba uri umushumba ukarera abakristo baje uko ushaka, ukaba uri umuvugabutumwa ukareberera ibyaha bigakorwa, byanga bikunda nta sezerano rizasohora ureberera ugaceceka ubona ibibi. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 2:30 Bibiliya iravuze ngo nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga iti ni ukuri nari naravuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya so bazajya bagendera imbere yanjye iteka ryose, ariko none Uwiteka aravuze ngo ntibikabeho, kuko abanyubaha aribo nzubaha, ariko abansuzugura bazasuzugurwa. Kureberera ibi bigakorwa ureba, Ufite ububasha bwo kubicyaha, nta sezerano ryawe rizasohora. Urasabwa gucyahira ibibi kure. Icya gatanu kibuza amasezerano gusohora ni ukuramya ibigirwamana. Gutegeka kwa kabiri 8:19, niwibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukirira izindi mana ukazikorera ukikubita hasi imbere yazo, uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka. Buri wese afite ikigirwamana yimitse, ntago nza kukivuga, ariko igihe cyose wimika izindi mana ukananirwa kuramya Imana yonyine, nta sezerano rizasohora. Icya gatandatu ni ugucogora gusenga. Igihe cyose ucogoye gusenga uba ugenda utakaza amasezerano. Daniyeli 10:12 na 13 ati witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriye gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Ariko umutware w'ibwami bw'Ubuperesi amara iminsi 21 ambuza. Nyuma Mikayire umwe wo mu batware bakomeye aza kuntabara, ntinda mu bami b'Ubuperesi. Aya ni amagambo Daniyeli yabwiwe. Murabizi ko yari afite amasezerano, arasenga ategereje ibisubizo ngo birafatwa birahagarara, ariko Daniyeli arasenga. Niba udasenga, nucogora gusenga ngo uhamagare iby'Imana yavuganye nawe, biragoye kugira ngo amasezerano azasohore. Dufite abantu badasenga ngo kandi ngo bategereje iby'Imana yavuze. Yewe sengera akazi kawe, sengera umugabo wawe, sengera umugore wawe, sengera inzu yawe, sengera imodoka yawe, sengera abana bawe, sengera viza yawe, sengera perimi yawe, senga, nta sezerano ryawe rizasohora. Ijambo ry'Imana avuga ngo yemwe abibutse Uwiteka, ntabwo ari uko yibagirwa. Ntimugahweme, ntimugatuze. Haleluya, munyikirize. Haleluya, munyikirize. Haleluya. Narivuze ngo hari ibintu bibuza amasezerano gusohora. Murabyumvise? Murasabwa kugendera kure yabyo. Muramfasha vuga ibintu biranga umunyamasezerano, ubundi tuze gufata umwanya wo kuza gusenga. Ibintu ngiye kuvuga mu byitondere. Abazi kwandika mwandike, uko mwigize abasirimu. Hari n'abantu bahawe amasezerano utababaza aho yanditse, barayibagiwe. Ariko nge kuva nakizwa muri 97 mfite agenda zitabarika, mfite stock y'ama agenda, ibintu byose Imana yambwiraga ndandika. Ariko wakubaza amasezerano yo muri 95 ndakurahiye nugufitira ngo wabibitse mu mutima. Ariko iyo uri umuhanga uranota, urandika, ukabika. Nshaka kubabwira ibintu biranga umunyamasezerano. Ukeneye kubyumva? Ibintu ngiye kuvuga nujya wumva bitakubaho, ujye umenya ko nta masezerano ufite. Umuntu wese ufite amasezerano agira ibintu bimuranga, bimutandukanya n'abandi. Ikintu cya mbere kiranga umunyamasezerano, ararwanywa ariko ntatsindwa. Ndajya ashyiramo pose kugira ngo mwumve ibyo mvuze. Hari igihe umuntu avuga ntabahereze umwanya ngo mutekereze. Umuntu wese ufite amasezerano yavuye ku Mana, ari Imana yayaguhaye. Umuntu wese ubitse iby'Imana yavuze, ikintu cya mbere kimuranga, ararwanywa ariko ntagira ate. Nubona uba mu buzima batakurwanya, ufite ibicupuri, ufite pirate, ayo ufite siyo. Ariko amasezerano ava ku Mana, ikintu cya mbere kiranga ko ariyo ni intambara, ni urugamba. Ibintu byose Imana yavuze bica mu muriro. Haleluya, munyikirize. Haleluya. Zaburi 105:9 haravuga ngo kugeraho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye, isezerano rye ryaramugeragezaga. Uyu ni Yosefu. Imana yamubwiye uburyo azayobora, imubwira uburyo azakomera. Muzi yararwanijwe na bande? Murabazi? Bene nyina, abavandimwe. Ariko wowe urarwana n'umuntu mwahuriye hano, wavuye Nyagatare, uvuye ku Gikongoro, ngo uyu muntu ngo arandwanya. Ahubwo se yari yakurwanya wowe? Iyo ni intumwa irwanya iby'Imana yavuganye nawe. Umuntu wese Imana yavuganye nawe, ikintu cya mbere kimuranga, ararwanywa, ariko ntagira ate? Ntatsindwa, ntaneshwa, ntakubitwa hasi. Haleluya! Ndaganira n'umuntu uri mu iri teraniro wari ugiye kubivamo ngo intambara ni nyinshi, bigumemo, niko gukomera. Muririmbyi muzima ararwanywa, umushumba muzima ararwanywa, umuvugabutumwa muzima ararwanywa, umudiyakoni muzima ararwanywa. Ikintu cyose Imana yavuganye nawe ugomba guhagarara ukarwana. Murabyumvise ngo mukomere Imana amashyi? Ararwanywa, ariko nimubona umuntu ageze ku rwego ahagarara no ku gatuti bakamuha mikoro, ujye mutera isari. Umuntu aba yararwanye intambara. We ntuzi urugamba twarwanye, ntuzi aho twaciye, ngo nanjye ngo wampa iriya mikoro uyimaze iki? Ubu wayiguha wavuga iki? Ngo nanjye ngo wampa ririya kote, iri ngiri, iri nambaye ikanzu ya mushiki wanjye imyaka 2 mba muri korali, ntabwo naje kubaha ubuhamya. Ko twanyuze mu murirora, ko twanyuze mu mazira, ndagira ngo mbatangarize ko ikizakwereka kuri mu mugambi w'Imana, ikizakwereka ko ufite amasezerano y'Imana, ni urugamba, ni intambara urwana. Ari ngiye gukora ka kantu bagenzi banjye bajya bakora, yambona bagakora nkabona ntacyo gatwaye, ni keza. Bwira uwo muri kumwe ngo ibyo ucamo ni ibigaragaza amasezerano yawe, ibyo uri gucamo ni ibigaragaza amasezerano yawe. Haleluya! Ararwanywa ariko ntagira ate? Icya kabiri kiranga umuntu ufite amasezerano y'Imana, yigishwa n'Imana. Yigishwa? Ntabwo Imana yaguha amasezerano ngo ukomeze kugire umuseviri uri aho ngaho. Niba leta ivuga ngo abana b'igihugu bige, ntabwo Imana yafata abana bayo ngo bagire ingegera ziri aho ngaho. Iyo ufite amasezerano yayo irakwigisha. Yabwiye Dawidi muri Zaburi ya 32 umurongo wa 8, iramubwira ngo nzakwigisha, nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Ntabwo Imana yaguha amasezerano ngo ibure kugushakira ishuri. Imana igira ibigo bine. Bingahe? Igira ibigo bine yigishirizamo abanyamasezerano. Ikigo cya mbere na Minisiteri y'Uburezi nabonye yarabizanye, Imana igira ikigo cy'abiga babayo, ikagira ikigo cy'abiga bataha, igira ikigo cy'abiga nijoro, ikagira n'ikigo cy'abiga ku manywa. Ngo buri wese araza kumenya ikigo yigamo. Iyo Imana yaguhaye amasezerano, ifite ahantu ikwigishiriza bitewe n'aho izagukoresha. Rero iyo uri umuswa ntusobanukirwa ikigo wigamo. Iyo usakuza kenshi uba utari wamenya ikigo wigamo, kubera ko nk'abantu biga babayo bose, abari hano bize muri interina, abanyeshuri biga babayo bose, hari ibyo babujijwe. Kimwe mu byo babujijwe gusurwa buri munsi. Basurwa rimwe mu gihembwe, amasaha abaze. Rero hari igihe uri kuvuga ngo abantu ngo dusengana ngo batazi niyomba, ubahese uri muri interina, ntago twemerewe kugusura, ntago twemerewe kugusura. Muranyumvise? Ye, ibyo ugomba kubimenya. Mwarimu, profeseri, iyo agusize mu kigo, Imana igusize mu kigo ikagushyira muri interina, yugabanya amatiku. Abantu bazanye ibibazo ku bantu ngo runaka, ngo kuva twahura ngo ntajya ntelefona, ntiwemerewe guhamagarwa. Abiga babayo ntibemerewe gusurwa. Ariko buragira ngo tugusure utwicaze, nta ntebe ugira. Tugusure uduhe icyayi muki, nta bikombe ugira. Wabaye ugumye muri interina, bawiguriyo. Haleluya! Abiga babayo bose, abiga babayo bose ntibemerewe gusurwa. Umushumba urambabarira, hari igihe usanga abakristo barigize abana bagakabya, ukagira ngo umushumba wanjye ngo ntazi niyomba, wowe se uzi yaba. Mwagabanyije amatiku, mwagabanyije ibibazo. Imana igira ibigo bine, igira ikigo cy'abiga bagira bate babaye muri interina, kandi ndayishimira, nimuvuge ngo amen. Narivuze ngo igira n'ikindi kigo cy'abiga nijoro. Ryari abantu biga nijoro hari ikintu babujijwe, babujijwe gusakuriza abandi mu ishuri. Kuba utarabyara ntibikwemerera gusakuriza ababyaye, kuba utarashaka ntibiguha uburenganzira bwo gusakuriza abashatse, kuba ukodesha ntibiguha uburenganzira bwo gusakuriza abubatse amazu yabo. Urusaku, umuntu wese wiga nijoro abujijwe gusakuriza abandi hehe? Birabujijwe gusakuza wiga nijoro. Niba profeseri wawe Imana yaguhaye ataha saa 8 z'ijoro, niba aje agakomanga, kingura udasakuza. Aho ujya gukingura ngo aya masaha ngo uburihe, bazagushyiramo ishyi. Ceceka, kingura mu ibanga, wisakuza, wisakuza. Mu bintu bihari bigoye ni ukwiga utazi ikigo wigamo. Hari umugabo nigeze numva umwe w'umuvugabutumwa, ni inshuti yanjye, yavuze akantu gakomeye. Yaravuze ngo iyo uri umugore ukaba ufite umugabo unywa inzoga agataha yasinze, iyo atashye nijoro agakomanga, akomangisha imigeri, iyo uje gukingura uza utuje n'ijwi rituje, kandi iyo ukinguye ntumubwira ngo aya masaha ngo umujyana ku buriri witonze, akaryama utavuze. Mu gitondo iyo akangutse ntabwo umubwira ngo chéri watashye wasinze, nta mugabo usinda baranezerwa, uramubwira ngo mwatashye mwanezerewe. Aha, menya aho wiga. Icya kabiri kiranga umunyamasezerano, yigishwa n'Imana. Igira ite? Imana iramwigisha. Kambabwira kandi kantu mishuriwe, munkurikire, murimo muranyumva. Abantu mwese muri kwigira i Kigali, bantu Imana se mu kigo cy'i Kigali ukariho mwigira, hari ibintu mugomba kwirinda. Mugomba kwirinda ibyaha byo mu mujyi kuko ni ibinyamujyi. Ko mutabyumvise? Abantu mwese muri kwigira i Kigali mugomba kwirinda abahanuzi b'abanyamujyi kuko nabo ubwabo bateye ubwoba. Ibigo by'ino, ibigo bya leta by'ino, ikibidutandukanyiriza ni iniforume abanyeshuri babyo bambara, siko bigenda. Ibigo by'ino, iyo ushaka kumenya umunyeshuri wiga muri kiye, muri segonderi nibo mubona bambaye iniforume, kaminuza ngira ngo bambara imyenda isanzwe. Iyo ushaka kumenya ikigo maternelle, primaire, segonderi, ubarebera kuri iniforume bambara. Ariko mu ishuri ry'Imana, mu bigo by'Imana, Imana itwambika iniforume zituma abantu batamenya ko twiga nijoro cyangwa Imana itwambika iniforume ituma batamenya ikigo twigamo. Ubu mwese umuntu abarebye yagira ngo mwaparitse hano, ariko hari abaje inkweto zahengamye. Imana yaguhisha mu ikoti, Imana yaguhisha mu gitenge, Imana yaguhisha. Haleluya! Uzi ko nungutsemo akandi kantu, ndaza kukandika. Nungutsemo akandi kantu kavuga ngo umuntu ufite amasezerano y'Imana ahishwa nayo, mukandike. Iramuhisha. Igira ite? Ako ndagatoye ndakabonye. Umuntu wese ufite amasezerano y'Imana iramuhisha. Uzi ko dufite abantu hishe mu mujyi wa Kigali bakigura ibishyimbo bya desa kumbabura, ikaguhisha ku bishyimbo by'ijana, ariko irahisha we. Haleluya! Ab'Imana ihisha, murambura ibiganza. Uzi ko Imana ari umuhanga mu guhisha? Nimuvuge ngo amen. Uzi ko dufite n'abantu yahishe mu biro, kaguhisha mu biro, kaguteraho inyama, bakagira ngo urya mayonezi ya hehe, ni ibiboga wiri gusoroma ku muhanda, ariko Imana yaguhishe mu biro, ntawakunyuzamo ijisho. Nimuvuge ngo irahisha, nimuvuge ngo Imana irahisha, nimwongere muvuge ngo Imana irahisha. Bwira uwo mwicaranye ngo uyu mwaka ikomeze iguhishe, uyu mwaka Imana ikomeze iguhishe, uku kwezi Imana ikomeze iguhishe, iki kinyejana Imana ikomeze iguhishe, iguhishira abana, iguhishira umugabo, iguhishira umugore, iguhishira itorero, iguhishira umushinga, Imana iguhishe. Haleluya! Irahisha. Uzi kwiguhisha muri korari, ariko hano hari abantu Imana ishe mwabiriya bikanzu ikaguhisha muri ko, ariko Imana mwakagira Imana tuyiramburira ibiganza kandi. Haleluya! Ndahamya neza ko tutibeshye kugukurikirana ibyiza, ntacyo bidutwaye kugukorera, ibendera ryawe rizahora rizamuwe kuri twebwe. Asezeranye na sezerano ko tutazakureka, Yesu we turakwemera. Haleluya! Irahisha. Igira ite? Maze imyaka 12 ndi i Kigali, 12 ndayimaze. Naje muri 2012 nakoze ubukwe, ariko Imana yarampishe mu uyu mujyi. Uzi ko narakodesheje inzu, ariko Imana yarampishe. Uwavuga ngo abantu bafite ibyangombwa by'ubutaka bicaye, ariko Imana irabahishe mu uyu mujyi. Tekereza Imana ikaguhishana n'abana 6 mw'uyu mujyi, bakiga 3, bakiga 2, bakiga. Imana ikaguhisha ugashyingira mu, ariko mwakagira Imana irahisha. Igira ite? Irahisha. Kandi ikomeze ikumishire, komeza ikumishire, be kukunyuzamo ijisho, komeza iguhishe, guhishe mu murimo, iguhishe mu itorero, iguhishe muri korari, iguhishe mu gishumba, iguhishe mu kidiyakoni, iguhishe, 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 iguhishe. Agiramisha. Ifite uburyo twambika amakote nk'uyu mujyi kabaduhisha. Ari umuhungu uje kunyakira hariya ku muryango, arambwira ati ese uje na moto? Ati mfite mushiki wanjye uba hano, iyo mbimenya baramubwiye akaza kugutwara, uje na moto? Nani duhishe ku mamoto. Imana iraduhishe ku mamoto, ariko irahisha mwakagira Imana. Bwira uwo muri kumwe ngo niguhisha ntuzihishure, ntuzihishure, ntugakora ikosa, wikishura, wikiteza abarozi, wikiteza abagome. Ariko Mana, ni ukuri nshimye Imana, mutima wanjye urishimye. Nimuvuge ngo amen. Mushu mwarakoze kuntumira, mwarakoze kuntumira, mutima wanjye uguwe neza, ndishimye cyane. Nimuvuge ngo amen. Utekereze Imana yahishe abantu imyaka 40. Niyo magambo mwateguye. Yabahishe imyaka mirongo ingahe? Nyuma y'iriya 40 hari 430 bari bamaze kwa Farawo. Iriya niyo mubara ya hafi. Hari 430 Imana yabahije kwa Farawo. Bageze mu butayu ibahisha indi mirongo ingahe? Uzi ko biri yavuze ngo barakuraga n'imyenda igakura. Imyaka 40, ariko Imana n'igitangaza. Ngo igihe kigeze irabareba, iravuga ngo nimucyamike, ndabemeye, narabahishe murabyemera, nimucyamike. Igihe mwabereye mu butayu kirahagije, nimucyamike. Igihe mwabereye mu bukode kirahagije, nimucyamike. Igihe mwabereye mu bukene kirahagije, nimucyamike. Wihute uze kumva indirimbo, nimuvuge ngo amen. Aka kantu kitwa kwigishwa nayo mwakumvishe? Mwakumvishe? Imana iramwigisha, twayishuriyemo kandi kavuga ngo iramuhisha. Iramuhisha. Ikwigisha iguhishe. Ariko Mana, ariko hari igihe mishuri gutuntu nkumva ni twiza. Imana ikaguhisha. Ubwo bibaye bine, aho byakabaye bibaye bingahe? Kandi duhishuriwe n'ikindi. Ubwo bibaye bine, abandika mwandike ko icya mbere ararwanywa ntatsindwa, icya kabiri murabyibagiwe yigishwa n'Imana, icya gatatu ubwo bibaye bitatu. Ararwanywa ntatsindwa, yigishwa nayo, ahishwa nayo. Icya kane, umuntu ufite amasezerano y'Imana aratungurana. Umuntu ufite amasezerano y'Imana agura imodoka atunguranye, agura inzu atunguranye, yurira indege atunguranye, abona amafaranga atunguranye. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi, icya gatatu icya kane kimuranga agira ate? Igitabo cya mbere cya Samweli 16:11 haravuga ngo Samweli abaza Yesaya ati abana bawe bose naba? Aramusubiza ati ye, hasigaye umuhererezi ariko aragira intama. Samweli abwira Yesaya ati mumutumire bamuzane, kuko tutari bujye kurya ataraza. Uyu muhungu yarabatunguye. Uzi ko nimuvuge ngo amen. Tekereze kuba wari uri mu ishyamba ariko amasezerano ubitse. Ariko muzi ko mw'uyu mujyi uri hari igihe mumure y'abantu mukavuga mugashaka kwigira abahatari. Ubu dukoresheje ijanisha tukavuga ngo abantu bavuka hano i Kigali bashyira intoki hejuru. Ndi imbere y'Imana, benshi muri mwe mwakumirwa. Hano turi kumwe n'abantu baje gusura abantu bagumino. Mureke mbabwire, dufite abantu baje batashye ubukwe bagumino, ariko mwaratunguranye mwakagira Imana. Dufite abantu baje ari abanyonzi bagumino, dufite abantu baje ari abayede bagumino, dufite abantu baje batashye ubukwe bagumino. Ese wambarije umuntu mwicaranye nashaka ntagusubize, mumbarize ngo waje ute? Waje ute mama? Waje ute papa? Waje ute wa musore? Waje ute? Waje ute? Haleluya! Uko waje simbitindaho, iyabanye nawe mwari uriya rugendo. Nge naviriyemo Nyabugogo mfite ishashi y'icyatsi kibisi iriho karindari. Ngewe ndabizi uko naje. Nge ntabwo mvuka i Kigali, iwacu ni mu cyaro cy'Icyangugu. Uburyo naje ndabizi, ntawe njya kwirirwa mbwira ngo ndabizi. Ariko ndagira ngo mbatangarize ko amasezerano y'Imana yakubesha i Kigali nta so, yakubesha i Kigali nta nyoko, yakubesha i Kigali nta perimi, yakubesha i Kigali nta diplome. Amasezerano y'Imana yakubesha i Kigali. Wirinze ibyaha watungurana, wagira ute? Erega sibye ko abarokore tunabyoroshya tukiyoroshya, n'ubundi twaratunguranye. Ikimenyimenyi cy'uko twatunguranye, bwira uwo mwicaranye ngo si uko wasaga, si uko wasaga, ntabwo ari uko wambaraga. Arararararara. Yeyeyeyeyeyeyeye, haleluya! Twaratunguranye. Umuntu wese ubitse amasezerano y'Imana amasezerano, umuntu wese uyabitse ibye byose bigira bite? Biratungurana. Barambwiye ngo igiterane n'ingarukamwaka, munyemere mu giterane cy'umwaka utaha tuzahure n'abantu badutungura batubwira ngo burya hari ibintu Imana yakoze nyuma ya cya giterane. Ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye. Uzantegure invitation nishaka, ntaba ari njye uzabwiriza, uzabimbwire mbere. Igiterane cy'umwaka utaha nzabe nkirimo, ndi mu bantu bazatanga ishimwe ry'uko natunguranye, kuko ndi kumva hari ibintu Imana igiye gukora. Umwaka utaha, mu giterane cy'umwaka utaha, bwira uwo mwicaranye ngo tuzahure waratunguranye, tuzahure ufite imodoka, tuzahure ufite inzu, tuzahure ufite abana, tuzahure warabonye perimi, tuzahure warabonye diplome, tuzahure. Haleluya! Ukuri birashoboka ku mwaka utaha twazahura utwaye, wadutungura. Umwaka utaha ukaba utaha iwawe, birashoboka. Bigira bite? Birashoboka. Niyo batunguye avuye mu ishyamba, umuhungu avuye mu ishyamba, ba Abinadabu ba Eliyabu bicaye aho, Imana iramureba iravuga ngo dore umuhungu nashaka gufite umutima umeze, arabatungura. Agira ate? Aratungurana. Icya gatanu, nimuvuge ngo amen. Nabarambiye, sigaje nk'iminota 10. Icya gatanu kiranga umuntu uri mu masezerano y'Imana, munteze amatwi. Icya gatanu kiranga umuntu uri mu masezerano y'Imana, nta kiruhuko cy'izabukuru agira mu murimo w'Imana. Ko mutabyumvise? Umuntu wese uri mu masezerano y'Imana, icya gatanu kimuranga, nta kiruhuko cy'izabukuru agira mu murimo. Niyo mpamvu Dawidi yanditse Zaburi 118 umurongo wa 17, aravuga ngo sinzapfa ahubwo nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka. Nta kiruhuko dufite. Umuntu wese ufite amasezerano y'Imana nta kiruhuko cy'izabukuru agira. Urasabwa gukukuza uri muri korari, karirimba ushaje, ukabwiriza ushaje, ugahanura ushaje, ukayobora ushaje, ukadiyakona ushaje. Umuntu wese Imana ifite amasezerano nta kiruhuko ajya agira. Amen. Munyikirize ngo amen. Uko habaye hari ikiruhuko yagiye dutwara ku myaka runaka, uko iyo ubonye imirimo wari uteganijwe irangije iragucyura. Ariko iyo tugifite imirimo nta pansiyo tugira, nta kiruhuko tugira. Nimuvuge ngo amen. Gatandatu, icya gatandatu kiranga umuntu uri mu masezerano y'Imana, murankurikiye? Nimuvuge ngo amen. Umuntu wese uri mu masezerano y'Imana, icya gatandatu kimuranga, ucyandike n'ikaramu umenya y'umutuku cyangwa umukara mutsindagire. Iyo akomerekerejwe mu murimo w'Imana ariyomora agakomeza umurimo. Mwanyumvise? Kasubiremo, subiremo. Mureke Theo abanze yicara ahari. Ya, murakoze cyane. Mureke dukomeze. Murakoze cyane. Uriya yitwa Theo araza kubibwira, mureke dukomeze. Ni inshuti yanjye, ni umuhungu wanjye, turakorana mu murimo w'Imana. Ubwo afite iyo yabanje kujya, niyo mpamvu yakerewe. Buriya araza kubivuga. Turabana kenshi cyane, araza kuririmba mu kanya. Nimuvuge ngo amen. Mvuze ikintu gikomeye, mwacyumvise? Narivuze ngo icya gatandatu kiranga umunyamasezerano, umuntu wese Imana ifite mu mugambi wayo. Amajwi yose atuze munyumve. Narivuze ngo umunyamasezerano, icya gatandatu kimuranga, iyo akomerekerejwe mu murimo w'Imana ariyomora agakomeza umurimo. Theo, ikintu uvuze uracyumvise? Uramutse ucyumvishe wahimba indi ndirimbo. Ndimo ndavuga imbaraga z'amasezerano. Narivuze ngo icya gatandatu kiranga umunyamasezerano, iyo akomerekerejwe mu murimo w'Imana ariyomora agakomeza umurimo. Haleluya! Twagiye duhura n'ibidukomeretsa, ariko tukiyomora tugakomeza umurimo. Iyo utari wasobanukirwa imbaraga z'amasezerano, urekeshwa umurimo n'abagukomeretsa. Ariko iyo uri umuhanga, kandi mwebwe ikibazo ngaho nimutuze mbabwirire ijambo mutuje n'ibyuma bituje. Mwebwe ikibazo mufite, mukomeretswa n'ibitakwiye no kubakomeretsa. Reka mbabwire umuntu wakomerekejwe muri Bibiliya ku buryo yagombaga guhita areka ibyo yari arimo. Uyu mugore ntabwo ugomba gukomeretswa. Nakansorinze umuntu umwe maze kwigisha ku mbaraga z'imbabazi. Dusohotse arambwira ngo ngwino usengere, nananiwe kubabarira. Namubwira ngo wananiwe kubabarira iki? Ati barampemukiye nanirwa kubabarira, ngo barankomerekeje. Mubaza icyo bamukomerekeje, ariko mbega abantu baretse umurimo. Yarambwiye ngo abanyetorero barankomerekeje kandi dusengana. Ntimbwira ibyo bagukomerekeje. Arambwira ngo baramvuze. Bakuvuze iki? Umuntu wese uzakurwa mu itorero nuko bamuvuze ni umwana. Umuhanga yaravuze ngo wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Kandi niba hari abantu bazi kuvuga ni abarokore. Abarokore abitwa abasenga, ariko muravuga we nkagira ngo mwize itangazamakuru. Uzi ko umuntu akuvuga mutarazanye, mutaravanye iyo wavuye, hana kwa kwihaka kuvuga. Iyo rero utazi kwiyomora uva mu murimo w'Imana. Narambwiye ngo mbwira ibyo bagukomerekeje. Arambwira ngo baramvuze. Ese bakuvuze iki? Arambwira ngo nyine ngo mwiri torero ngo urabona ni umudiyakoni w'umukobwa, ngo ariko ngo baravuze ngo ni umukobwa, ngo ni umukobwa mukuru, ngo uri hano ngo ndashaje. Nufite imyaka ingahe? Ati mfite 37. Barakubeshyeye. Barakubeshyeye. Ubwo umukobwa w'imyaka 37 ntukuze. Iyomore wiyakire, wumve ko ba 37 bashaka, aba 40 bashaka, ukomeze udiyakoni, ukomeze ukore. Mushumba, niba hari ikintu kigoye ni ugushumba abanyabikomere. Abantu bari mu murimo barakomeretse, atagira ikintu kimunezeza, atagira ikintu kimushimisha. Utwo dufite abantu bakomeretswa nuko abantu bambaye neza, yakubona wambaye neza gusa agakomereka. Ariko ngo uyu muntu ngo ahora ngo yambaye ngo imyenda mishyashya, hariyo umugurira. Reka amagambo, reka ibikomere, kiraba muzima. Icyanyuma nashoje dusenge. Icyanyuma kiranga umunyamasezerano, ese iki muracyumvise? Kivuga ngo iki? Kivuga ngo iki? Ariyomora agakomeza umurimo. Ngaho reka mvuge icyanyuma dusenge. Amen. Ubwo abanditse ni icya kangahe? Ni icya karindwi? Icya karindwi. Icya gatandatu? Icya karindwi, correct, icya karindwi, uko twahishuriwe ikindi. Nari kuvuga bitandatu, mpishurirwamo akandi kavuga ngo umunyamasezerano arahishwa, kamfashije cyane kariya. Ubwo icya karindwi kiranga umuntu ufite amasezerano y'Imana, akamukandika, kandi umuntu wumva karamubayeho aze gutera haleluya niyumva karamubayeho. Umuntu wese ubitse amasezerano y'Imana, icya karindwi kimuranga, asimbuka impfu nyinshi. Umuntu wese Imana ifite amasezerano asimbuka impfu. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Abakorinto ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, aravuga ngo nanone iracyaturokora, kandi twiringiye ko izakomeza kuturokora. Umuntu wese ubitse amasezerano y'Imana, icya karindwi kimuranga, asimbuka impfu. Uri urebye abarozi bakwirukankaho, urebye impanuka usimbuka, urebye impfu Imana igusimbutsa. Haleluya! Mbwirira abantu nka babiri ngo uyu mwaka nawe uzawumara, uyu mwaka uzawusoza, uyu mwaka uzawurangiza. Imana uyu mwaka izagusimbuza urundi rupfu. Iyabanye nawe 2020 ikabana nawe 2021 ikabana nawe 2022 ikabana nawe 2023 ikabana nawe 2024 2025. Torebale saini, uzahagera, uzahagera. Buriya bukwe uzabutaha, bariya bantu uzabashyingira, ariya mashuri uzayarangiza, iriya nzu uzayubaka, kariya kazi uzagakora. Tera haleluya, tera haleluya. Twakira umushumba mubyeyi wacu, yegere hano hino, agiye kutuyobora mu isengesho ryo kubwira Imana ngo amasezerano yacu harageze ko ducyamika. Nimuvuge ngo amen. Umuntu mwicaranye mufata ukuboko umuhagurutse, umubwire ngo harageze ko ducyamika. Muhagurutse mubwire ngo harageze ko ducyamika. Hari aho tugomba kwerekeza, hari ibyo tugomba kwakira, hari ibyo cyamika mu bana bawe, cyamika mu nyubako yawe, cyamika muri bizinesi yawe, cyamika. Komera Imana amashyi menshi cyane, Imana ibahereze umugisha. Amen. Zamura ibiganza byawe dusenge Imana. Mana yacu, Mana ikomeye, Mana ikiranuka, turagushimiye muri aka kanya, tugushimiye ku ijambo ryawe, tugushimiye amasezerano duhaye Mwami, twizeye ko uzasohoza, ko kwisezeranyije urasohoza. Bano bantu bose bari hano, abenshi bafite amasezerano yawe, bigaragarize Mwami, ukomeze kuyabarindiramo, kandi ubeho ko abizerwa kugira ngo uzasoze mu gihe cyayo. Turagushimiye, tugushimiye umukozi wawe, tugushimiye abantu bose bumvise ijambo ryawe. Reka umugisha akomeze kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza wacu, amen.